Challenges umusingle mama ahura nazo. Umusingle mama. Hahandi tutabona, kuko hariho ba bandi tubona bifotoza kuri anniversaire umwana, mugapostinga mushimira Imana, muvuga nti Biriya ni mutaka ushyira kuri status "Ndi proud", umunsi w'abamama nawe ukipostinga, ariko hari aho tutabona. Ni umusingle mama aca Aho mu biki? mutabona haraboze. Baraza kubikubwira muri comment, ndabizi harimo abatagira ibanga. Baraboze, ntibagira uwo babwira. Sabe, wari wabwira nk'umugabo, ni urugero, kwa kundi ibintu byagucanze, ukamubwira uti "Ko nta mata, ewa, nta mata, umwana bimeze gutya," kumvuga ngo ariko ngo rwase rwagiye hehe? Abantu, hari abagore bahura nabyo. Wajya muri famille, wenda ku bafite famille, bati "Ariko ninde wagutumye iyo nda?" Umwana iyo akiri muto aba ari umuzigo. Rero urangwa n'iki? Uriherera ukarira byonyine. Umwana iyo ubona uri kumwifasha, uzi yuko hari afitemo parties ebyiri zikwiriye kumurera. Umwana aragora, Sabe. Umwana akenera uburere, umwana akenera ibyo kurya, umwana akenera ibintu byinshi. Ako wese ntubizi? Yewe. Akenera ibintu byinshi Akenera kwigishwa, akenera birenze iby'inyuma. N'igihe mwabwiriwe wowe umuntu ntabwo abona. biba bimureba. Ntabwo biba bimureba, ahubwo bimwica mu mutwe. Abasingle mama rero akenshi baba barwana no kuvuga ngo akana kanjye katazakomereka, ugasanga yagiye kwigurisha. Buriya umusingle mama wagiye kwigurisha, Sabe, narabakarabye bariya, ntabwo nzamucira urubanza. Amahitamo niyo mahitamo ya nyuma. Ya nyuma. Buri ikintu cyitwa umwana wawe. Ntabwo izo mpamvu nari bwemeranye nawe se, n'abantu benshi ntabwo bari bwemeranye nawe. Buriya kujya kwigurisha ku bw'ineza y'umwana wawe ni amahitamo mabi, ntabwo ari aya nyuma. Uzi impamvu? Hano hanze hari utuzi twinshi duciriritse, ntiwakoropaga imisarane. Ubu si uyu munsi hari uramutse utagize umuntu ubibwira, Bajya banabinyurira. Hari uwabigukekaho? Ntabwo Oya. mbizi niba babigucyurira, kuko ni akazi katumye ubaho se. Nese erega impamvu ducyurirana ibintu nk'ibi by'amafuti i Burayi na za Amerika na he ku yindi migabane, abantu bakora utu tuzi two gukoropa Oya, imisarani cyangwa iki, toilette, aho kugira ngo aho kugira ngo wicuruze se, ntiwajya gusaba kariya kazi? Umwanda, aho kugira bawukurishe, ukawutoba ntuwurye. Ahubwo mwireba ubwiza, ukanga ako kazi kabi cyangwa kagoye.